Isengesho ry'umunsi. Uhimbazwe Uwiteka, wowe uduhaye umunsi w'umugisha, umunsi wo kwishimiramo, umunsi w'ubuzima, umunsi w'ubutsinzi. Tuguhaye ibyacu byose ngo bize kugengwa nawe muri uyu munsi. Reka nabe ari twebwe. Uwiteka, mwami wo kwizerwa, tuzanywe imbere yawe no kongera kuguhereza ibyacu ngo bigengwe nawe. Reka uyu munsi uze kuba umunsi wo gusubirizwamo ibyo dusaba, umunsi wo kuza kuba igisubizo cy'ibyo twasabye Uwiteka. Reka umucyo wawe urasire muri twebwe, umugisha wawe wacu. Turakwemereye mwami ngo ugenge ibyacu byose. Uwiteka, reka umwuka wawe ategeke mu buzima bwacu, ayobore buri kimwe cyose kigize ubuzima bwacu. Tuguhaye imitima yacu, turayikweguriye ngo uyikoreshe ibyo ushaka. Reka ubwami bwawe n'imbaraga zawe bigaragare muri uyu munsi wa none. Uwiteka, akingura ijuru, imitima yari yihebye ihembuke. Uwiteka, akingura ijuru, imitima yari inaniwe mu rugendo ihabwe imbaraga. Uwiteka, akingura ijuru, abari barushye bumve kuruhurwa biturutse mu mwami wacu Yesu Kristo. Turi muri wowe ntabwo tuzatsindwa, turi abatsinzi kubw'imbaraga z'umwami wacu Yesu Kristo. Uwiteka rero, tuguhaye ibyacu byose ngo bigengwe nawe. Reka uyu munsi nabe ari twebwe, ahubwo izina ryawe rishyirwe hejuru. Reka gusenga kwacu kukubera umubavu w'umura neza. Twakiriye umucyo wawe, twakiriye inzira zawe, kuko kwawe kwiza kuturambukire muri uyu munsi. Utubere umugisha w'Imana we, utubere ibyiringiro, kuko ari wowe wenyine twifuza. Tuguhaye imitima mwami ngo uyiyobore, uyigenge. Reka abarushye baruhurwe, reka abananiwe bakire imbaraga. Uwiteka we, uri uwo kwizerwa, uri Imana y'imbabazi, uri Imana y'imbaraga. Reka uyu munsi ube umunsi wo kwakira imbabazi zawe, umunsi wo guhindurirwamo amateka. Uyu munsi reka utubere umunsi w'umugisha. Ibyari byaranze bikundire muri uyu munsi. Reka uyu munsi igikundiro cyawe kimanuke ku buzima bwacu. Reka amahanga yose tuyabere umugisha kubw'imbaraga zawe. Uwiteka we, dukeneye imvura y'urujojo, dukeneye imvura y'umugisha, dukeneye imvura y'Uwiteka, dukeneye umugisha wawe. Mwami wo kwizerwa, ni wowe dutakira kubera ko uri uwo kwizerwa kandi ufite imbaraga. Uwera wa Isirayeli, uwera wo kwizerwa, Uwiteka twiringiye, Imana idakoze isoni, ubwira ubuzima, ubuhungiro buzima. Tuguhungiyeho mwami, utwakire utubere ubuhungiro, utubere umugisha w'Imana we. Uwiteka, turakwemereye ngo utubere byose muri byose, kuko twakubonyemo byose twari dukeneye. Ngaho mwami, reka uyu munsi uwo kukwakiriramo ibyo uduhaye. Urakoze mwami kubw'ubutsinzi, urakoze mwami kubwo kunesha, urakoze mwami kubwo kongera kubaho, urakoze mwami kuko uri Imana isubije kwifuza kwacu. Icyubahiro n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.